Imana dushimwe cyane tujambo ryo buhanuzi natumweho n'Imana rizaduherekeza mu iyi minsi vuga ngo ingororano gira gutya ingororano yambwiye ngo iyi 21 jours ni ingororano benshi muri mwebwe ntibabonye ingororano yo gukiranuka kwabo usibye kuzaba isoko y'umugisha ku bandi ariko iyi 21 jours uzasarura gukiranuka kwawe kose yantumye kukubwira ngo iyi 21 jours ntabwo imirimo yose yo gukiranukira Imana wakoze Imana yakwibutse kandi zakugororera usibye kuzaba isoko y'agakiza n'umugisha ku bandi but he gonna reward you mu buryo budasanzwe rwose Uwiteka ni uzabikora ndevu dukora buri mwaka kandi intego yayo cyangwa se uko twayisemo nuko ari igihe cya Pasika kandi Pasika ni ikintu gikomeye kuri twebwe kandi hakabamo na cyagiye gikomeye cy'icyunamo cyo kwibuka kiba kiremera abanyarwanda inshuti z'u Rwanda n'abandi bakunzi b'Imana rero kumwihariko iyi 21 days intego yayo ni mu gitabo cya Yobu 22:33 tuvuga ngo Imana izarokora n'abahiho urubanza izabarokora kubwo kwera kw'amaboko yacu mwene magambo nidutinya Imana tukayubaha tukatunga umutima utinya Imana Imana izirengagiza n'abagakiriho urubanza n'abameze nabi kugira ngo ibarokore cyangwa ibagire neza babikesha gutinya Imana kwacu kandi hari ingero nyinshi muri Bibiliya twabona Salomon ahabwa arindirwa kudahabwa igihano mvuge gutyo cyangwa se umuvumo ukomeye cyangwa se Imana idatanya tatanya ubwami bwe ikanamubwira impamvu nuko Dawidi yatinya Imana gutinya Imana kwa Dawidi kubera Salomon umugisha Samuel ariko kudatinya Imana kwa Salomon yabo kwabereye umugisha Robohamu kuko ntaho atarafite kava ingero nyinshi twavuga Yakobo yabonye arindwa guterwa kwa Laban abikesha nanone gutinya Imana kwa Isaka se so bigaragare ko muri 21 days Imana itezeho gukiranuka kwacu no gutinya Imana kwacu no gutunga umutima utinya Imana ibyo bizaba ingaruka yuko abacu bakira abacu batabarwa abacu bagirwa neza so target niyo kandi nibyo tuteze kandi turumva nanone kumwihariko azaba ari iminsi yo kwakira ingororano kuko nanone kugirwa neza kw'Imana kuzagaragara kubera ko abantu bazabayitinye kandi kuri bo ubwabo ndetse no kubabo babone yangororano nziza ari ko gakiza k'abavukanye babo ari umugisha wo gutunga no gutunganirwa ndetse babera n'abandi benshi umugisha uburyo bumwe cyangwa ubundi ndumva ariyo ntego cyangwa se intumbero tugambiriye muri 21 days turategura Pasika ariko nk'uko Yesu nawe yatubereye igitambo ari yeza ku bwacu natwe turemera ko muri 21 days abantu bazashaka umutima utinya Imana kugira ngo babere benshi umugisha babere ababagose umugisha babaha abantu bazuka na Kristo ariko nanone n'ababakurikira n'abandi babegera bakomokaho nabo bagirwe neza bahabwa ubuzima bushyashya Bibiliya ivuga ngo ugendera mu nzira zitunganye abatinya Imana yandi magambo gutinya Imana ni ukugendera mu nzira zigororotse ni ukuvuga kwirinda ikintu cyose cyakomeretse umutima w'Imana kwirinda kwivanga mu bintu bidahesha Imana icyubahiro kwirinda kuba twacudika n'ibidahesha Imana icyubahiro rero abatunganye abagendera mu nzira zitunganye baba batinya Imana mu yandi magambo abafite ryafuwe n'ishyaka ritabemerera gukora iki babaje Imana cyangwa se ibyaha cyangwa se ibintu byose bitakiranuka uku niko gutunga umutima utinya Imana no gukora ibitunganye ariko none ukugira ifuhe n'ishyaka cyangwa se urwango rw'ikibi urwango runuka rw'ikibi Imana ishimwe ko twamenye Yesu kandi
nta mubabaro nta n'agahinda nta n'intimba tuzacamo ataciyemo nimba ari genocide twabawemo yayisogongeyeho ashobora kudutabara kuko abyumva icya mbere yabaye impunzi abanyarwanda babaye impunzi icya kabiri bahigaga kwica abana bose hagati y'imyaka ibiri no hasi barabahiga babakira icyo bari cyo kandi genocide nimba bikiraga umuntu kubera ubututsi ndumva nawe Yesu bashatse kumwica kubera ari umwana w'umuhungu ndetse banica n'urungano rwe rwose navuga ko ari genocide rero icyo navuga nuko uwo mwami ashobora kutwomora no kudutabara kudufasha kuruta abandi bose nta wundi muti dufite ntarindi humure dufite usibye kubamurikira uwo mwami kandi yarabikoze iyi ni inshuro ya kenshi tubikora twabonye imana isana imitima y'abantu dufite n'ingero n'ubuhamya bwa benshi kubera kwizera uwo mwami no kumva ubuhamya bw'abandi ndetse no gusenga byatumye bava mu mwijima w'icuraburindi aho bari batawe bameze nabi agahinda n'intimba no mu mwijima bakagira umucyo w'imana imana ikabakoramo umurimo mwiza wo kubomora bakaba bazima ndetse bakaniyubaka ku ejo hazaza habo hazima ndumva message navuga uwo mwami arashoboye kandi arabishaka kandi niwe tuvuga bamukinguriye hari icyo yakora natwe nta wundi tuzana niwe wahanagura amarira niwe wahanagura intimba niwe wanatabara ubufasha mu bakene ubufasha bufatika kuko ibireba ubuzima bwacu ni byinshi dufite ibibazo byo mu mwuka ibibazo byo mu bugingo by'agahinda n'intimba n'ibibazo by'umubiri by'ubuzima bwacu n'ibibazo by'imibereho yacu byose ndumva Kristo afite igisubizo kuko muri we dufite byose kandi uburyo bunogeye iyo tumwemere agakora yaca mu bantu bamwizeye yaca abavukanye yaca mu torero ariko turashaka kuba umugisha kuri abo ngabo ntibigunge begere cyangwa se bemere kwegerwa imana izagira icyo ikora bikomeye ubundi amasengesho ni igitambo umuntu atanga ku bushake kubera yumvishije icyo avanamo ntabwo rero turi abantu batanga itegeko nk'itegeko ry'idini cyangwa se amahame y'abaperisi n'abamedi ariko tubwira umuntu icyiza kirimo akagikora kandi twibuke ko ntitugikora turagikoreshwa cyangwa se ntitubasha turabashishwa rero aho naho n'irindi banga ndumva umuntu wese ushaka kwegera imana atabariza abandi baremerewe iki gihe ndetse nawe ashaka gutunga wa mutima asenga imana ndumva rwose yashobozwa ariko adashoboye kwiriza ubusa yanasenga nibura ariko agafata ibihe byihariye byitwa ko ari gushaka imana ayegera ndumva twafashe igihe kandi tujya dushimangira ikintu cyo kwiyegurira imana cyo gutunganira imana iki kintu cyo gutunga umutima utinya imana rwose abantu bakumva kwese nta bundi butumwa dufite tuje kubabwira ko ibindi byose bishamikiye aho ngaho uwatinya imana ntacyo azayikenana birebe ngo mwaberamwe mutinye imana kuko uwayitinya ntacyo bayikenana inguzu cyangwa se abana b'intare bashobora gusonza ariko uwubaha imana ntacyo ayiburana urumva rero icyo nabasabira ni uko batunga uwo mutima utinya imana bagashaka imana bakanayiyegurira batibabaye bashakana imana umwete kuko bashakana umwete bazayibona urumva kandi dufite ubuhamya bwinshi nabo barabizi abana bose bo muri uru rugo hirya no hino bazi ko abashakanye imana umwete bayibona kandi abayikiranukira ntacyo bayiburana imana ibahe umugisha Uwiteka niyuza birangiza n'ukuri sinzavayo.